Ujya navuze utabi konfirime batara kuje kongera kuvuga ureze kumumvuze byari bigukoze ibiki byari bigukoze mu akaboko abantu nyarwanda mugiye iterabwoba narakubwiye ngo tuvugane aho ngaho kandi bitavuze nawe ni kanisiti bafite ikibazo nzagenda mu cyumweru gitaha nanjye ku kibuga cy'indege babwire no kuzahanya kandi ntabwo nururigero ntabwo nanyuze y'amaguru nururiye i Kanombe nari ndiye Kigali nta muntu yigize amazi siko uze wambaze ntabwo ziriye ikosa ntabwo navuze ngo tuzamwiba urabona ko umusifuzi wabwiye ibyo arahora agenda avuga wabwiye ibyo ngeze ari kuzirika niyo mpamvu ndababwiraga ntitwarakoranye niyo mpamvu nyibuza ko twari tumaze umwaka twakorotire shampiyona igikombe cy'amahoro ariko ntabwo nta muntu njyewe nta muntu wabuza kuvuga nzareka kuvuga napfuye amen byo rwose nzareka kuvuga napfuye kuko icyo gihugu ni igihugu nemera mu miyoborere nemera mu busanzwe bw'itangazamakuru n'ibitekerezo abantu batanga icyiza nzakivuga ikibi nzakinenga apfa kuba ntawe mbongamiye ntawe ngize ariko impamvu yenda bagiye ko mfite akazi kenshi nzajya kumpamagara ku maradiyo ariko ninzi n'ibiti kigali bakamuhamagara bwamwe turashaka kubaza ikintu nzajya nzaza nzavugana ntabwo ntikiniraga dukurikize umuryango rero umuryango ntabwo ndi kumwe nabo ariko ndabasuhuza ni kure yabo ariko izo kera murakoze cyane kandi namushimire uburyo twabanye inkunga mwateye muri siporo n'ubu mu gitera n'iby'agaciro mwese kugira uyu mahoro tugura ishampiyona umwaka utaha kandi ndabashimira rwose dusohoreza akiseri na ba tayifa bari hano tayifa buriya akiseri niwe turavugana kenshi neza mu cyumweru gitaha twaze tuvugana ariko buriya tayifa nyine buriya nk'uko yabakora mu mashyamba ariya za karahure ntabwo aje muri amerika agiye mu mashyamba tayifa ariko umunsi urya ari kure cyane bita za deyitoni uruhayo ntabwo sitete ntabwo ari ntoya nta nubwo ari sitete mbi ni sitete zimwe zifite ekonomi nziza ariko zikonja cyane njyamubwira ibwikayo rero akora utu video yihishe avuga kuri apera agahita yohereza ejo buriya ariyo nabonye yaposite yangize yambaye ikintu cy'ikigofero muri sama ndabwira agiseri ndabwira na agiseri kureba uyu mutipe yaje hano muri amerika tukaba turi muri sama akaba yambaye ibigofero byo muri wita bimeze bite yahise yagafutara rwose
ye cyane. Sawa murakoze cyane. Kuburiza abo bakunzi ba sport. Kuburiza na KMC anyway. Umunsi rwose yaje muri Amerika KMC rwose mu byo tuzamubwira. Tuzamwakire tumusure aze tumutembereze. Murakoze cyane. Faridi tumushimire gye impamvu nkunda Saidi ntagaruka mukunda kumuteri kuko umwe mu bayobozi niba atari we mu bayoboye Rayon Sports tutagiye imbizi ndavuga ku mwanya wa mbere. Я не могу сказать, что я не могу сказать.